Abami ba mbere igice cya 13. Bukeye haza umuntu w'Imana avuye i Buyuda aza i Beteli azanywe n'ijambo ry'Imana. Ubwo Yerobowamu yari ahagaze ku gicaniro yosa imibavu. Atera hejuru avugira kuri icyo gicaniro ijambo ry'Imana ati, wa gicaniro we, wa gicaniro we, Uwiteka avuze atya ngo, mu nzu ya Dawidi hazavuka umwana witwa Yosiya, nuko kuri wowe niho azatambira abatambyi bo mu ngoro bajye bakoserezaho imibavu, kandi kuri wowe niho bazatwikira amagufwa y'aba bantu. Uwo munsi yerekana ikimenyetso cyabyo ati, iki ni cyo kimenyetso Uwiteka atanze, iki gicaniro kiri busadukemo kabiri, ivu ryacyo riseseke. Nuko umwami Yerobowamu amaze kumva uko uwo muntu w'Imana avugiye ku gicaniro cy'i Beteli, amutunga ukuboko ahagaze ku gicaniro, aravuga ati, nimumufate. Uwo mwanya ukuboko yaramutunze kuranyunyuka, bituma adashobora kukugarura. Igicaniro nacyo gisadukamo kabiri, ivu ryacyo riraseseka, nk'uko ikimenyetso uwo muntu w'Imana yatanze cyari kiri, agiheshejwe n'ijambo ry'Imana. Umwami abwira uwo muntu w'Imana ati, inginga Uwiteka Imana yawe, unsabire ukuboko kwanjye gukire. Nuko uwo muntu w'Imana yinginga Uwiteka, ukuboko k'umwami kurakira gusubira uko kwari kuri. Umwami abwira uwo muntu w'Imana ati, ngwino tujyane mu rugo uruhuke kandi nkugororere. Uwo muntu w'Imana abwira umwami ati, naho wampa igice cya kabiri cy'ibintu byo mu nzu yawe, ntabwo twajyana iwawe. Sindi rino kandi simpanywa n'amazi, kuko ariko ijambo ry'Uwiteka ryanyihanangirije ngo, ntugire icyo urya ntunywe n'amazi, kandi ntusubize inzira yakuzanye. Nuko aragenda asubiza indi nzira, ntiyasubiza iyamuzanye, ajya i Beteli. Icyo gihe hariho umuhanuzi w'umusaza i Beteli. Umwe mu bahungu be araza aramurondorera ibyo uwo muntu w'Imana yakoreye i Beteli uwo munsi, n'amagambo yabwiye umwami bayabwira se. Se arababaza ati, aciye muri iyo nzira? Kandi abahungu be bari babonye inzira uwo muntu w'Imana waturutse i Buyuda yaciyemo. Se abwira abahungu be ati, nimushyirire amatandiko ku ndogobe. Nuko bamushyirira amatandiko ku ndogobe, ayigendaho. Akurikira umuntu w'Imana, amusanga aho yari yicaye munsi y'igiti cy'umwera, aramubaza ati, mbese ni wowe wa muntu w'Imana waturutse i Buyuda? Nawe ati, ni njye. Aramubwira ati, ngwino dusubirane imuhira ufungure. Aramusubiza ati, sinemererwa gusubiranayo nawe ngo tujyane iwawe, kandi no aha sindi buhasangirire nawe ibyo kurya, simpanywa n'amazi, kuko nabibwiwe n'ijambo ry'Uwiteka ngo ne kurira ibyo kurya cyangwa kunywera amazi aho, kandi ngo sinzasubize inzira yanzanye. Nawe aramubwira ati, nanjye ndi umuhanuzi nkawe, kandi marayika utumwe n'Uwiteka avuganye nanjye ati, jya kumugarura umujyane iwawe, arye kandi anywe. Ariko yaramubeshyaga. Nuko asubiranayo nawe, bageze iwe ararya aranywa. Bakicaye ku meza, ijambo ry'Uwiteka riza kuri uwo muhanuzi wamugaruye. Atera hejuru abwira umuntu w'Imana waturutse i Buyuda ati, umva uko Uwiteka avuze ati, ubwo wanze kumvira ijambo ry'Uwiteka, ntiwitondere itegeko Uwiteka Imana yawe igutegetse, ariko ukagaruka ukarira aho yakubujije, ukahanywera kandi yarabikubujije, nuko rero umurambo wawe ntuzagera mu gituro cya ba sogokuruza. Nuko uwo muhanuzi bagaruye amaze kurya no kunywa, wa wundi wamugaruraga amushyirira amatandiko kuri ya ndogobe. Aragenda ahura n'intare iramwica, intumbi ye irambarara mu nzira. Indogobe yihagarara iruhande, intare nayo ihagarara iruhande rw'intumbi. Nuko abantu bahanyuze babona iyo ntumbi irambaraye mu nzira, babibwira abo mu mudugudu aho uwo muhanuzi w'umusaza yabaga. Uwo muhanuzi wamugaruriye mu nzira abyumvise aravuga ati, ni wa muntu w'Imana utumviye ijambo ry'Uwiteka. Nicyo gitumye Uwiteka amugabiza intare, iramutanyagura, iramwica nk'uko Uwiteka yari yamubwiye. Ahera ko abwira abagaragu be ati, nimushyirire amatandiko ku ndogobe. Nuko bayiyashyiraho. Aragenda asanga intumbi aho irambaraye mu nzira, indogobe n'intare bihagaze iruhande rw'intumbi, ariko intare yari itariye intumbi kandi itakuye indogobe. Uwo muhanuzi aterura intumbi y'umuntu w'Imana, ayishyira ku ndogobe, ayisubira nayo. Maze uwo muhanuzi w'umusaza asubira mu mudugudu w'iwabo, aramuririra aramuhamba. Iyo ntumbi ayihamba mu mva ye yicukuriye, baramuririra bati, ni ishyano mwene data. Nuko amaze kumuhamba abwira abahungu be ati, nimara gupfa muzampambe muri iki gituro umuntu w'Imana ahambwemo, amagufwa yanjye muzayarambike iruhande rwayo. Kuko ijambo ry'Uwiteka yavugiye ku gicaniro cy'i Beteli ateye hejuru, no ku ngoro zose ziri mu midugudu y'i Samariya rizasohora rwose. Hanyuma y'ibyo nabwo Yerobowamu ntiyahindukira ngo areke inzira ze mbi, ahubwo arongera atoranya mu bantu bandi bose abagira abatambyi bo mu ngoro zo kutununga.
uwabishakaga wese yaramwezaga kugira ngo habeho abatambyi bo muri izo ngoro. Nuko icyo kibera inzu ya Yerobowamu ikigusha, gituma icibwa irimburwa ku isi. Abami ba mbere igice cya 14. Icyo gihe Abiya mwene Yerobowamu ararwara. Yerobowamu abwira umugore we ati, ndakwinginze haguruka uyoberanye, utamenyekana ko uri muka Yerobowamu, maze ujye i Shilo. Niho umuhanuzi Ahiya aba, umvuzeho ko nzaba umwami w'ubwoko. Kandi jyana imitsima 10 n'udutsima n'ikibindi cy'umutsama umusange, nawe azakubwire uko uyu mwana azamera. Nuko muka Yerobowamu abigenza atyo, arahaguruka ajya i Shilo kwa Ahiya. Ariko Ahiya yari atakibona kuko amaso ye yarahumye, ahumishijwe n'ubusaza. Uwiteka abwira Ahiya ati, dore muka Yerobowamu aje kukubaza iby'umwana we urwaye. Ndakubwira ibyo uza kumubwira namara kwinjira aha. Ariyoberanya yihindure undi mugore. Nuko Ahiya yumva ibirenge bye akinjira mu muryango, aravuga ati, yewe muka Yerobowamu, injira. Niki gitumye wihindura undi mugore? Umva ngutumweho amagambo akomeye. Genda ubwire Yerobowamu uti, umva uko Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuze ngo, yagukuye muri rubanda irakogeza, ikugira umwami w'ubwoko bwayo bw'Abisiraheli, ikugabaniriza igihugu igikuye ku nzu ya Dawidi. Ariko ntiwayibereye nk'umugaragu wayo Dawidi witonderaga amategeko yayo, akayikurikirana umutima we wose kugira ngo akore ibishimwa imbere yayo. Ahubwo ukora ibyaha kurusha abakubanjirije bose, uragenda wihimbira izindi mana z'ibishushanyo bibajwe n'ibyagijwe, urandakaza uranyimura unshyira inyuma. Nuko rero nicyo kizatuma nteza inzu ya Yerobowamu ibyago, nkamara umuhungu wese kuri Yerobowamu, uw'imbata n'uw'umudendezo mu Bisiraheli, ngaheha pe inzu ya Yerobowamu, nk'uko umuntu aheha amabyi akayamaraho. Umuntu wa Yerobowamu wese uzagwa mu mudugudu azaribwa n'imbwa, uzagwa ku gasozi azaribwa n'inkongoro, kuko Uwiteka ari we ubivuze. Nuko haguruka witahire. Icyakora uzaba ugishinga ibirenge ku rurembo umwana apfe. Abisirayeli bose bazamuririra bamuhambe. Uwo ni we wa Yerobowamu wenyine uzahambwa mu mva, kuko ari we wenyine wo mu nzu ya Yerobowamu wabonetsweho n'ibyiza bimwe imbere y'Uwiteka Imana ya Isirayeli. Kandi Uwiteka azihagurukiriza umwami muri Isirayeli, ari we uzarimbura inzu ya Yerobowamu uwo munsi. Mbese hari ubundi? Ubu ntibyasohoye, kuko Uwiteka azakubita Isirayeli abe nk'urufunzo runyeganyegera mu mazi, akarandura Isirayeli muri icyo gihugu cyiza yahaye ba sekuruza, abatatanirize hakurya y'uruzi Ufurate, kuko biremeye Asheremu bakarakaza Uwiteka. Kandi azahana Abisirayeli abahoye ibyaha Yerobowamu yakoze n'ibyo yoheje Abisirayeli ngo bacumure. Nuko muka Yerobowamu arahaguruka aragenda asubira i Tirusa. Ageze ku muryango w'inzu umwana arapfa. Nuko baramuhamba, Abisirayeli bose baramuririra, nk'uko Uwiteka yari yabivugiye mu kanwa k'umugaragu we Ahiya w'umuhanuzi. Kandi indi mirimo ya Yerobowamu yose, uko yarwanye n'uko yategetse, byanditswe mu gitabo cy'ibyo ku ngoma z'abami ba Isirayeli. Yerobowamu yamaze imyaka 22 ari ku ngoma, aratanga asanga ba sekuruza, maze umuhungu we Nadabu yima ingoma ye. Rehobowamu mwene Salomo yimye i Buyuda. Kandi Rehobowamu yimye amaze imyaka 41 avutse, amara imyaka 17 i Yerusalemu ari ku ngoma, mu murwa Uwiteka yitoranyirije mu miryango ya Isirayeli yose ngo abe ariho ashyira izina rye. Kandi nyina yitwaga Nama Umwamonikazi. Bukeye Abayuda bakora ibyangwa n'Uwiteka, bamutera gufuha kubw'ibyaha bakoze biruta ibyo basekuruza bakoze byose, kuko biyubakiye ingoro n'inkingi na Asheremu ku musozi muremure wose no munsi y'igiti kibisi cyose. Kandi muri icyo gihugu hariho abatinganyi bakoraga ibizira byose by'abanyamahanga Uwiteka yirukanye imbere y'Abisirayeli. Nuko mu mwaka wa 5 wo ku ngoma y'umwami Rehobowamu, Shishaki umwami wa Egiputa arazamuka atera i Yerusalemu kuharwanya. Asahura ibintu by'ubutunzi byo mu nzu y'Uwiteka n'ibyo mu nzu y'umwami, arabijyana byose, ajyana n'ingabo z'izahabu zose Salomo yacurishije. Yerobowamu aherako acurisha ingabo mu miringa ngo zisubire mu kigwi cyazo, azibitsa abatware b'abarinzi barindaga urugi rw'inzu y'umwami. Kandi iyo umwami yinjiraga mu nzu y'Uwiteka, abarinzi bamushagaraga barazijyanaga, maze yasohoka bakazisubiza mu nzu y'abarinzi. Ariko indi mirimo yose ya Rehobowamu n'ibyo yakoze byose, mbese ntibyanditswe mu gitabo cy'ibyo ku ngoma z'abami b'Abayuda? Ariko ibihe byose hakajya habaho intambara hagati ya Rehobowamu na Yerobowamu. Nuko Rehobowamu aratanga asanga ba sekuruza,
ahambwa hamwe nabo mu murwa wa Dawidi, kandi nyina yitwaga Nama umwamonikazi, maze umuhungu we Abiyamu yima ingoma ye. Abami ba mbere igice cya 15. Mu mwaka wa 18 wo ku ngoma y'umwami Yerobowamu mwene Nebati nibwo Abiyamu yimye i Buyuda, amara imyaka 3 i Yerusalemu ari ku ngoma, kandi nyina yitwaga Maka umukobwa wa Abishalomu. Abiyamu wo akomeza kugendera mu bibi bya se yahoze akora byose, kuko umutima we utari utunganiye Uwiteka Imana ye nk'uwa sekuruza Dawidi. Nyamara kuko Uwiteka Imana ye yagiriye Dawidi imusigira imbuto i Yerusalemu, yimika umwana we wamuzunguye imukomeza i Yerusalemu, kuko Dawidi yakoraga ibyiza imbere y'Uwiteka, ntateshuke ngo ave mu ijambo yamutegetse byose iminsi yose yo kubaho kwe, kiretse mu bya Uriya w'Umuheti. Nuko hakajya habaho intambara hagati ya Rehobowamu na Yerobowamu iminsi yose yo kubaho kwe. Ariko imirimo yose Abiyamu n'ibyo yakoze byose, mbese ntibyanditswe mu gitabo cy'ibyo ku ngoma z'abami b'Abayuda. Kandi habaho intambara hagati ya Abiyamu na Yerobowamu. Bukeye Abiyamu aratanga asanga ba sekuruza, bamuhamba mu mudugudu wa Dawidi, maze umuhungu we Asa yima ingoma ye. Mu mwaka wa 20 wo ku ngoma ya Yerobowamu umwami w'Abisirayeli, Asa yimye i Buyuda, amara imyaka 41 i Yerusalemu ari ku ngoma, kandi nyina yitwaga Maka umukobwa wa Abishalomu. Asa uwo yakoraga ibitunganiye Uwiteka nk'uko sekuruza Dawidi yakoraga. Yirukanye abatinganyi abakura mu gihugu, akuraho n'ibishushanyo byose base bari bariremeye, ndetse yirukana na nyina Maka umugabekazi, kuko yari aremesheje igishushanyo cy'ikizira cya Ashera. Ase amutemera igishushanyo, agitwikira ku kagezi kitwa Kidironi, ariko ingoro zo kutununga ntizakurwaho. Icyakora umutima wa Asa wari utunganiye Uwiteka iminsi ye yose, kandi acyura ibintu se yejeje mu nzu y'Uwiteka n'ibyo yejeje ubwe, iby'ifeza n'iby'izahabu n'ibindi bintu. Ariko hakajya habaho intambara hagati ya Asa na Basha umwami w'Abisirayeli iminsi yabo yose. Muri izo ntambara Basha umwami w'Abisirayeli aratabara atera i Buyuda, yubaka i Rama ngo yimire abajya kwa Asa umwami w'Abayuda cyangwa bavayo. Umwami Asa abibonye yenda ifeza n'izahabu byari byasigaye byose by'ubutunzi bwo mu nzu y'Uwiteka n'ibyo mu nzu y'umwami, abiha abagaragu be, abyoherereza Benihadadi mwene Taburimoni mwene Heziyoni umwami w'i Siriya wari utuye i Damasiko. Aramubwira ati, njye nawe dufitanye isezerano, ndetse irya data na so. Dore nkoherereje ituro ry'ifeza n'izahabu, genda ureke isezerano ryawe na Basha umwami w'Abisirayeli ripfe, kugira ngo andeke. Nuko Benihadadi yumvira umwami Asa, yohereza abagaba b'ingabo ze, batera imidugudu y'Abisirayeli, batsinda Iyoni n'Idani na Abeli Betimaka n'i Kinereti hose n'igihugu cyose cya Nafutali. Basha abyumvise arorera kubaka i Rama, ajya i Tirusa agumayo. Umwami Asa aherako akoranya Abayuda bose, nta n'umwe wemerewe gusigara, bajya i Rama bakurayo amabuye n'ibiti Basha yubakishaga, maze umwami Asa abyubakisha i Geba y'Ububenyamini n'Imisipa. Ariko indi mirimo yose ya Asa n'ibyo yakoresheje imbaraga ze byose, mbese n'ibyanditswe mu gitabo cy'ibyo ku ngoma z'abami b'Abayuda. Ariko hanyuma ageze mu zabukuru arwara ibirenge. Bukeye Asa aratanga asanga ba sekuruza, bamuhamba hamwe nabo mu murwa wa sekuruza Dawidi, maze umuhungu we Yehoshafati yima ingoma ye. Mu mwaka wa 2 wo ku ngoma ya Asa umwami w'Abayuda, Nadabu mwene Yerobowamu yimye muri Isirayeli, amara imyaka 2 ategeka Abisirayeli. Ariko akora ibyangwa n'Uwiteka, agendana ingeso za se n'ibyaha yoheje Abisirayeli ko bacumure. Bukeye Basha mwene Ahiya wo mu muryango wa Isakari aramugomera. Basha amwicira i Gebetoni y'Abafilisitiya, kuko ubwo Nadabu n'Abisirayeli bose bari bagose i Gebetoni. Mu mwaka wa 3 wo ku ngoma ya Asa umwami w'Abayuda nibwo Basha yamwishe, yima mu cyimbo cye. Akimara kwima yica ab'inzu ya Yerobowamu bose, ntiyamusigira n'umwe uhumeka, kugeza aho yamutsembeye rwose, nk'uko Uwiteka yavugiye mu kanwa k'umugaragu we Ahiya w'i Shilo, abahoye ibyaha Yerobowamu yakoze n'ibyo yoheje Abisirayeli ngo bacumure, nuko yarakazaga Uwiteka Imana ya Isirayeli. Ariko indi mirimo yose ya Nadabu n'ibyo yakoze byose, mbese ntibyanditswe mu gitabo cy'ibyo ku ngoma z'abami b'Abisirayeli. Hanyuma habaho intambara hagati ya Asa na Basha umwami w'Abisirayeli iminsi yabo yose. Mu mwaka wa 3 wo ku ngoma ya Asa umwami w'Ubuyuda, Basha mwene Ahiya yimye muri Isirayeli hose, atura i Tirusa, amara imyaka 24 ari ku ngoma. Ariko akora ibyangwa n'Uwiteka,
agendana ingeso za Yerobowamu n'icyaha cye yoheje Abisirayeli ngo bacumure.